Mwiriwe neza nk'uko bisanzwe, nizere ko mumeze neza kandi n'utameze neza nawe nakomeze kwihangana. Uyu mwanya rero tugiye kongera twigane isomo. Ese ninde wanyibutsa aho twari tugejeje? Kanongere mbahe amasegonda 5 twiyibutse. Ndumva yarangiye. Muribuka neza rero ahantu twari turi kwiga. Murabizi ko tukiri kunuza ku nzira z'ubwiru, aho twabonye inzira z'ubuhinzi, ibice birimo nyine iriya mivugo irimo uko igera muri ine niba ntibeshye cyangwa itanu gutyo. Turongera tureba inzira z'ubworozi, turongera imivugo irimo uteranyije ku yo dusanga mu nzira z'ubuhinzi. Nyine turacyakomeje kuvuga imivugo ariko turi kugendera kuri buri duce. Turongera tureba inzira zerekeye amahanga. Muribuka ko mu nzira zerekeye amahanga twari twabonyemo inzira ya mbere. Twari twabonye mu nzira zerekeye amahanga, twari twabonyemo inzira y'inteko, uko nyine ibitero byagabwaga, guteka nyine uko umwami yasigaraga yicaye, uko n'undi wese nyine ibwami, ukuntu imihango yahitaga ikorwa. Turongera tureba inzira yo kwasira, turongera tureba inzira y'inkiko yabyaye umugaru, turakomeza turazireba. Ubu rero twihuse cyane tugiye kongera twirebere kimwe mu bice byari bisigaye kigize n'ubundi inzira z'ubwiru. Ubwo ni ukuvuga ngo tugiye kureba igice cyitwa inzira y'iyimika, inzira z'iyimika. Ese inzira z'iyimika dusangamo iki? Mu nzira z'iyimika rero dusangamo inzira y'iyimika ubwayo. Sorry, inzira y'iyimika ubwayo yari iforomye ite? Yari iteye ite? Ubundi inzira y'iyimika yari umuhango wakorwaga mu kugira ngo himikwe umwami mushya n'ibyegera bye nyuma y'itanga ry'umwami usimbuye ku ngoma. Ngo hari umwami wari umaze gutanga, yari amaze kwita mu baturage cyangwa mu giturage, icyo twakwita muri rubanda, icyo twakwita nko gupfa, kuva mu mubiri, kwitaba Imana. Umwami rero bavuga ko atanga, ni ugutanga, ntabwo ari ugupfa. Urumva ko hano hahitaga hakorwa uwo muhango mu nzira z'iyimika, bahita bimika umwami mushya n'ibyegera bye ku mwami wari waratanzwe n'irage ry'abami, irage ry'umwami. Umwami aravuga ati: "Uyu mwami niwe uzansimbura." None namara kuvuga gutyo, igihe cy'itanga rye hagahita himikwa umwami mushya, ndetse hakaba hajyaho n'ibyegera bye. Ubwo hashobora kuba hahitaga n'inteko y'abiru, hakajyaho mu biru hari abahitaga bakaba babonamo n'umwanya, tugasangamo abagabekazi, umugabekazi agata nawe nyumva ko n'ibyegera bye niko bavuze, abagaragu. Ni inzira y'iyimika, ni inzira y'iyimika dusanga mu nzira z'iyimika muri cya gice, ko ni ibice bigera muri bitanu. Tugiye kureba indi nzira rero dusanga mu nzira z'iyimika, dusangamo inzira y'umuriro. Rero inzira y'umuriro ahangaha yari umuhango wo kwimika abami bagendanye na ba Yuhi, abami b'inka, abami b'iki, aba yari abami b'umuriro, aba yari abami b'umuriro. Noneho muri iri yimika ryabo rero, iyi mihango yari igamije gucana bundi bushya umuriro wa Gihanga no kongera inka n'abantu mu Rwanda. Ngo anga umuriro wabugeranya nk'amahoro, ngo yari abami. Turazi ko Kigeli na Mibambwe yari abami b'iki? Yari abami b'intambara. Naho Cyilima na Mutara akaba ari abami b'iki? B'inka. Ariko twarebye ko na ba Yuhi bo yari abami bagize ute? Bashinzwe umuriro. Iyo rero ni inzira y'iki? Tukaba turi ku nzira y'umuriro. Tugiye kureba noneho indi nzira ya nyuma dusanga muri aka gace k'inzira z'iyimika, ni inzira y'urugomo. Inzira y'urugomo yari iteye ite? Inzira y'urugomo rero yari umuhango wakorwaga cyangwa se iyo wo ugendanye no kugaba ibitero cyangwa se kugaba igitero kwabaga yarigometse ku ngoma. Tuvuga hari igihe nk'umuntu abaga yakwiza nk'ibihuha ngo umwami yatanze, ugasanga hari uburyo byakorwaga bikagaragara, aho bafataga inka bakazisobanura, bakazivangura. Aho naho muzambwire, naho nzahagera mbabwire ukuntu byagendaga nyine. Nta inka ugasanga zimwe. Nk'amapfizi ari ukwayo n'amaki, nyine baba bati ko byagenze uti umwami yatanze, kandi nyamara ari kubeshya. Hakaba habaho no kuba yatuka umwami, sakirirego, cyitwa sakirirego. Ubwo rero hahitaga hakorwa iyi nzira yo kugira ngo agire ute, yabaga yigometse ku ngoma. Aha ngaha twanabihuza no kuba wari umukobwa, ubwo noneho ugatwara nk'inda y'indaro. Noneho hari umuhango wakorwaga bijyanye ko ntabwo mu muco nyarwanda ntabwo habagaho ko utwara inda utari kumwe n'umugabo. Aha ngaha naho habagaho kuba iyi nzira nayo ishobora kuba yakora ko nyine igihe wabaga wigometse ku ngoma, bakakugabaho ibitero, bajya kugira ute, kukuraho uri umukobwa. Yego, ubwo rero reka tugarukire aha ngaha. Iyi video turebe kugira iri somo turebe kugira rirerire, mbagira ngo nyine ugende umenyaho amakuru gake gake. Ntabwo gufata video ukayigira ndende biranarambirana, ejo nkashyiraho indi, ejo nkashyiraho indi. Nibyo nagira ute, nibyo navuga ko bifasha. Rero murakoze cyane, ndabakunda cyane, kandi mukomeze kwiga amasomo anyuzwa kuri uyu muyoboro. Iyi YouTube yacu murabizi ukuntu yitwa, ariko kuyisubiramo n'ubundi nta soni nta pfunwe kuko ari iyacu, yitwa Menya Vuba Ikinyarwanda TV. Mbibutsa rero gukora subscribe, ugasharinga, yewe noneho warangiza ukandika n'ubutumwa, ariyo bita comment mu ndimi z'amahanga. Bimfasha nyine kubona ko turi kumwe. Ndabakunda cyane rero, ciao ciao.